ntushobora kwiyambura uwo muntu. Ubuntu n'ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Ni gute umuntu ashobora kuryoha? Ubuntu ni ikiganiro mugizweho na Association Modeste et Innocent Ami ku cyumweru isamo yazuzuye. Ubuntu burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe, nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo. Kuva tariki ya 29 Mata kugeza tariki ya 5 Gicurasi buri mwaka ni icyumweru murami Association Modeste et Innocent bahariye kwibuka aba bagabo bombi Modeste na Innocent Ami yitiriwe. Aba bagabo rero mwumva mu izina ry'association ni abantu nyakuri babayeho. Mu kiganiro cya none turababwira aba bagabo bombi abari bo, ibyaranze ubuzima bwabo n'impamvu hashinzwe iyi association ikabitirirwa, ndetse naho bahuriye na Laurien Ntezimana umutoza wa Ami akaba n'umwe mu bagize igitekerezo cyo kuyishinga. Ngibi ibyo tuganiraho mu kiganiro ubuntu cya none. Giye wakibateguriye nkaba ngiye no kukibagezaho ndi Kalisa Evariste. Twongere tubasuhuze kandi tunabaha ikaze mu kiganiro ubuntu cya none. Nabibabwiye ngitangira turaganira ku bagabo Modeste na Innocent Ami yitiriwe. Aba bagabo ni bantu ki, baranzwe n'ibe bikorwa mu buzima bwabo, no kubera iki hashinzwe association ikabitirirwa? Ubaye ibisobanuro kuri ibi bibazo byose turi kumwe muri studio za Radio Salus. Ni Laurien Ntezimana ndubatse nkaba rero mu byo nize narize ibyo bita ubuvugamana teologia n'ubumenyi bw'abantu sciences humaines. Nkaba narakoreye diocese ya Butare muri service d'animation théologique. Nkaba noneho ndi umwe mu bashinze ishyirahamwe Association Modeste Innocent. Ubu nkaba ndikorera rimwe na rimwe nk'umutoza mu byerekeranye n'amaboko mahire. Muri iki kiganiro ariko turibanda ku bikorwa bakoze naho bihura n'ibyo amigisha ku munsi wa none. Laurien mu kubatubwira ati sinjya mbavuga mu mpitagihe kuko bakiriho kandi tukiri kumwe. Aha mwibuke ko Ami iyo yibutsa abantu inkomoko yabo ivuga ko badashobora gupfa kuko bakomoka ku mana kandi Imana idapfa. Nta nubwo njya mbavuga mu mpitagihe, nkunze kubavuga mu ndagihe kuko kuri gihe turacyari kumwe, bariho turakorana, nacyo cyatumye nyine tubahangira umubiri kuko iyo bitabye Imana icyo bavamo ni umubiri, ariko bo baragumya bakabaho. Tukabahangiriye uyu mubiri witwa Association Modeste Innocent. Mbakubwire muri make, Innocent Samson yari umugabo wubatse nkanje, yararwubakanye n'umudamu we Karitasi, mushiki wa Padre Jerome Masinzu. Bari bafitanye abana batanu. Samson rero na mbere yuko dukorana muri service d'animation théologique twari tuziranye kuko twigeze no kwigana ikansi, twahuriye ikansi yakubitanye n'amage yo mu mateka y'u Rwanda kuva kera, kuva icyo gihe mu 1973. Ndumva aribwo yirukanwe mu iseminari igihe muri 1973 habaye crise n'ubundi bakirukana abatutsi mu mashuri. Aho twari turi kansiro nabo twaje gutaha twese, hanyuma mu bagarutse we ntiyararimo. Samson yari yarakomeje amashuri yiga ibintu bya catechisme kuko yari umukateshiste yishaga katigisimu, ariko noneho aza gutorerwa ku kujya mu bahinduraga Bibiliya mu Kinyarwanda. Yakoreye rwose Societe Biblique na wahindura Bibiliya mu Kinyarwanda. Ni naho namusanze muri 1991 Musenyeri Gahamanyi amaze kumuha uburenganzira bwo gushinga service d'animation théologique. Samson ubwo yari atuye mu Matyazo ariko akora i Kigali. Nkaba nari nsanzwe muzi nyine ko kuko yari perezida w'inama nkuru ya paruwasi ya Ngoma, kandi nanyira nituye muri paruwasi Ngoma. Nkaba mbona ibitekerezo bye, nkumva amagambo ye, nkabona ari umuntu ufite ijambo rikomeye kandi ufite ukwemera gukomeye. Noneho mbonye ko ntangiye ibyo bya animation théologique, nkabona ndi jyenyine, ndavuga nti reka njye kubwira Samson amfashe. Samson rero yaramfashije ubwo dutangirana, twakoranaga iminsi ibiri mu cyumweru ubundi akajya gukora i Kigali. Urumva ko kenshi twabaga turi kumwe, tunyagirwa tugira gute, twabaga turi kumwe. Samson usibye kugendana ku ipikipiki, twari twarubakanye itsinda, twari twarise ivanjiri mu mibereho. Samson twandikanaga akanyamakuru kitwa Gahanura, ndakita akanyamakuru, rwari urupapuro rumwe
twandikaga turebye situation iri mu gihugu umwe muri twebwe akayandikaho ikintu ahereye kuri Bibiliya n'uko tukagahaba mu maparuwasi bakagasoma kagasomera abakirisitu ndivuga ko Samusoni yigeze kwandika hanura yitwa ngo icecekere mawe yashaka kubwira kiriziya ngo iracecetse cyane ati urareba ibihe turimo ubwo twatwe mu mwiza 92 urareba ibihe turimo ukicecekera ntugire icyo uvugaho ati icecekere mawe ati urabona ibirura bya kumariya abana none na uritoramiye Samusoni wabo hari murinja twajyaga tujyanye wabo tubifashe mu buryo bufatika inyigisho mwatangaga zari zimeze zite uribuka ko icyo gihugu cyari mu ntambara intambara yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa 1990 ari naho service d'animation théologique yatangiye nicyo cyatumye rero jyewe nk'umuntu wari ushinzwe kubaka iyo service d'animation théologique nahise ngana ku nyigisho zituma abantu babasha kwakira amahoro muri bo no kuyabungabunga aho batuye twabyitaga inzira y'amahoro icyo rero ni sivanjiri mu mibereho nuko uvuga ngo kuri twebwe ivanjiri ntabwo yari mihango gusa n'amagambo n'amasakramentu ibyo byose twabyitaga amafunguro iryo funguro rero rikaba rigomba kuguha imbaraga zo guterura ikivi mu mateka ikitwa ikivi mu mateka nuko uvuga kuba umunyamahoro kuba umutera amahoro twaravugaga rero ngo hagomba kujyamo amburiyaje hagati y'ivanjiri n'ubuzima bwa buri munsi ku buryo ivanjiri ikogota amateka iyaganisha mu kuri n'ubuzima aho kugira ngo agumye ashaye mu kinyoma n'ubwicanyi nizo nyigisho twatangaga rero twitaga inzira y'amahoro Samusoni yigishaga ahereye ku ivanjiri twese twaheraga kuri Bibiliya ariko akanyuza mu muyoboro w'ibyo yari yariganye na Jeanine Guendon byitwa actualisation des forces vitales humaines twitaga mu kinyarwanda kubungabunga ubuntu kuva mu iterura Samusoni yarazwi cyane ku kiganiro cyitwaga ngo umwana apfa mu iterura yerekana ukuntu umwana apfa cyangwa agakira hagati ya 0 n'imyaka 6 akurikije nanone ubuhanga bwa Jeanine Guendon noneho Padre Modeste we yashingiraga nawe ku bitabo yari yarasomye byitwaga analyse transactionnelle byitwa Eric Berne analyse transactionnelle mu kinyarwanda twabyitaga kumva umuntu ku murongo avugiraho Modeste agira ati umuntu abamwe batatu umwana umuntu mukuru n'umubyeyi nokuvuga ngo buri muntu yifitemo abo batatu iyo abantu babiri bahuye rero bavugana ni batandatu baba bavugana hakaba igihe umuntu mukuru abaza yibwira ko arimo avugisha umuntu mukuru agasubizwa n'umwana warakaye nk'urugero nkaba nakubaza nti ese bibaye gihe ki ukansubiza ngo nyumvire icyo nacyo nguzaguriza yawe ubwo mba nzi ko mbajije umuntu mukuru ngasubizwa n'umwana ariyo bituma hazamwe amakaraza mu mubano wacu Modeste rero yaheraga aho ngaho akerekana amakaraza ni mu mateka y'u Rwanda ukuntu umuntu ashobora kuyumva atagombye kubyitirira amoko Samusoni indi nyigisho yigiye yakundaga gukora ni gusoma amateka y'u Rwanda atagusha ku moko yerekana ko mu by'ukuri amoko ari igikoresho ngirewe nigishaga mpereye ku mpagarike cyo nitaga impagarike umunyarwanda icyo yita impagarike ni amahirwe ruko karambuka byarugahe kugatunga gatunganirwa kabanuka banirwa ariko ibyo nkabi nkerekana ko ari inkurikizi zo kuba uri impagarike urangamye imana ukagenda impagarike ukerekira mugenzi wawe none ukagira impagarike ukagira amahirwe none tukerekana uburyo isoko y'amakimirane n'urugomo rwari ruhi icyo gihe ari mu mucuri w'abantu none tukabigisha gucurukuka hanyuma uruko gucurukuka nkabigisha mpinga gasani uburyo umuntu yiremamo imbaraga z'imbere akoresheje iya myitozo y'ingororangingo ariko cyane cyane imyitozo isa nikorangiza urwungano nyabuyanja mu mubiri w'umuntu akigiramo imbaraga akigiramo amahoro nibyo ibyo ubishyize hamwe nibyo twitaga inzira y'amahoro dufite mu majwi ikiganiro cy'abagabo batatu muri icyo gihe aribo Modeste Innocent na Lauriane aya majwi ntameze neza ariko reka mbareke mwiyumvire ukuntu aho Rwanda rwerekezaga bari bahabonye maze bagatangira inyigisho zabo muri iki gihe umuntu yagereranya n'ubuhanuzi mbibutse ko ibi babivugaga mbere ya Jenoside mu gihe cy'inkubiri y'amashyaka ubwo rwa politiki yagomba kugira ibitekerezo bishya ubu byo tugenewe ni ibyo bya bindi by'ubwo by'amacakubiri y'amoko ibintu byo kuryama twambikanye ibihungu kanaka n'umututsi kanaka n'umuhutu kanaka n'umukiga kanaka n'umunyanduga kanaka n'ubutanyi
ugiyeho tubikuyemo ukabona ubunyarwanda gusa sesa ukabona tugendagendera ku bunyarwanda ubwo ni umuhutu n'umunyarwanda ubwo ni umututsi n'umunyarwanda ubwo ni umuntu ufite kanaka n'umuntu kanaka n'umugabo sibyo ubu ngubu tugende kuri iyo politiki yo guha umuntu agaciro akwiye ndumva twakemura ibibazo byinshi kuko ukareba ubuntu ukareba ubunyarwanda noneho ukungabunga ubuntu bwawe ukitoza kugwa neza burya politiki icyo ikora ni ugukusanya abantu bakarinda ibibatandukanye bagashyira hamwe batitaye ku batandukanye ahubwo batandukanye bikaba isoko y'ubukire burenzeho gukusanya abantu rero iyo nta bugwaneza ukifitemo nubwo utangira gukoresha abafilitire n'intwaro utangiye gukoresha urugomo utangiye gushyiramo igitugu biba bigaragara ko politiki yakunaniye ubundi uba ukwiye gusezera uba ukwiye gusezera ukareka abandi kuko ubona iyo politiki cyo mbona cya politiki wagombye kujya hari ukavuga abantu bakizana kubera ko uriya arimo ubugiye arimo impagarike agira impagarike uganyira impagarike rero kumusanga ni ukubaka tujyeyo utagombye kubaka kukwazana n'imbunda nawe ariko hari ukuntu wigeze kuvuga Modeste na Masinzo uvuye kuri Samson ukavuga uburyo Samson mwamenyanye ukumva aho birumvikana ariko wagera kuri Masinzo na Modeste ukumva bahise bazama ako kanya utumvise ukuntu abantu nabo mwahuye mugatangira gukorana abo bo mwahuye mute reka mbanze nkubwire Padiri Modeste twari twariganye mu Nyakibanda kwigana mvuga nuko twari mu kigo kimwe ariko yari imbere cyane nge ndi inyuma ndibuka ko umwaka hagu padiri ubanza ari bwo nge navuye mu seminari nkagenda nkajya kwigisha ku Karubanda nyuma nkajya kwiga teolojiya na n'ubumenyi bw'umuntu sciences humaines i Kinshasa ariko urumva ko twari tuziranye nyuma ajya kwiga mu Busuwisi nanjye njya kwiga i Kinshasa noneho aho tuviriyeyo twese padiri Modeste aza ari uwo bita umujeune prêtre ushaka ko ibintu byahinduka abasaserdoti bagatangira kwita ku mateka y'abantu aho ni mbere rwose mbere ya 90 mu myaka 84 85 noneho navuga ngo ni umupadiri wa mbere wampaye ijambo antumira ngo njye kuganira n'abapadiri bakiri abasore ku byerekeranye n'iyambriyaje nakubwiraga uko gukora ku buryo ivanjiri ko guta amateka nyuma rero muri 90 yaje gufungwa yari directeur wa petit seminaire seminaire ya Karubanda bamufunga mu byitso noneho ahafunguriwe ngira ngo amaze mwamezi atandatu atanamerewe neza kuko adjutant chef Kagango yaramwangaga cyane adjutant chef Kagango yari directeur wa prison ndibuka ko Modeste yatubwiraga ko bagerageje no gukora ku buryo asara ari muri prison bakamuha akato bakamushyira ahantu ha wenyine kandi hatari urumuri ku buryo kugira ngo adasara yajya gategura muri prison kuru ya chimie yarize chimie noneho akigisha abanyeshuri imaginaire abanyeshuri badahari avuga cyane akabigisha shimi noneho abandi bakibwira ko yasaze naho kumba rimwe ararwanya uko gusara nyine noneho aza kuvamo avuye mu buroko ajya asubira ku Karubanda kuba directeur ashaka kwereka abanyeshuri ko ubugome yagiriwe butamugize umugome noneho ariko aza kubwira Musenyeri Gahamanya ati ndabona mu bihe turimo bariya bari iki babiri Innocent Samson na Rayane Ntezimana ari bo bahagaze neza ati none ngiye kubasanga dufatanye ubure yadusanze mu ntangiriro za 92 ariko navuga ko service d'animation théologique yahise ifata imbaraga zayo zose kuko aje yasabye Musenyeri Gahamanyi ko yamuha icyari seminaire des aînés seminaire y'abakuru harya ku Karubanda noneho bahaduhaye ayo mazu turayavugurura hahinduka centre de formation ahantu twarereraga abantu nibwo rero twatangiye noneho umushinga ugaragara twitaga projet socio pastoral réconciliation urumva ko yatewe imbaraga cyane na Padre Modeste kuko iyo projet yanabonye ubuterankunga bw'umuryango w'abasuwisi witwa Action de Carême Suisse kubira Modeste ko yarize mu Busuwisi noneho uwo mushinga wari ugamije kwigisha abakuru b'inama 72 diocese yaragizwe na centrale 72 noneho abakuru b'inama tubacamwe amatsinda atatu twitaga abanyenganzo y'amahoro dutangira kubigisha tekiniki zijyanye n'umubiri umutima ubwenge na roho zo kwakira amahoro no kuyabiba aho tuye gushyira ivanjiri mu mibereho ndetse icyo gikorwa kiza kubonwa n'uwari prefe wa Butare witwaga Habyarimana Jean Baptiste aratubwira ati kira gikorwa kirakomeye mwikigumisha mu
ni dini gusa ni mukiza ni ku Rwanda atereka mba abayobozi kuva kuba su prefect kugeza kuba konseye hanyuma muba nyigishirize iriya nzira ya mahoro nibyo twakoze mu 93 twigisha abantu 400 ndetse baza no kuduha ikintu kimeze nka nyiramukabikabi bati murabona muratubwira turi mu ntambara na FPR niba muri abagabo n'umuge no kumurindi mujye kuvugana na FPR gye na Samson mu kwa 1993 twagiye kumurindi gusa tugezeyo dukubitana nuko ndada yapfuye mu Burundi ingabo z'inkotanyi zisubira mu birindiro ariko tubasha kuvugana n'abayobozi b'abasivile barimo ba Rutaremara ba ba Mugesera n'abandi ndetse nakanyana ngo yaragiye hari nayo twaravuganye tuganira ku nzira y'amahoro batubwira ko ibitekerezo ari byiza ariko ko ibihe bibaye bibi kubwo ngubwo nyuma ni tugira Imana tukarokoka intambara tuzakomeza gufatanya kubaka amahoro nguwo rero Padre Modeste muri icyo gihe nuko twabanye muri iyo nzira y'amahoro nyuma muri genocide Samson ye baramwishe ku itariki ya 3/4 Padre Modeste abasha kwihisha ararokoka nanjye mbasha kugutwaza mu buntu nubwo ibintu byari bibi ngerageza guhagarara kubona ashoboye ari gucikisha abana ari guhisha abantu ari kubagaburira ari umuntu yatanga amafaranga kugira ngo badapfa ndetse mu mpera z'ukwa gatatu njye gushaka abafaransa nyarushishi kugira ngo baze kutwara abari bakiriho benshi bararokoka kuri ubwo buryo abandi marerezo barapfa hanyuma nyuma ya genocide Padre Modeste yagiye kwivuza mu Busuwisi kuko yari yarwaye mu muhogo hanyuma agarutse nibwo twatangiye programme nanone yo kurera abo twise abakangurambaga inzira y'Imana nyuma baza kumutwara ajya kuba secrétaire général wa conférence épiscopale ariko tugakomeza gukorana nyuma rero aza kurwara arapfa mu 1999 hanyuma Masinzo nawe Padre Masinzo rero uko twamenyanye icyambere ugomba kumenya nuko umugore wa Samson yari mushiki wa Masinzo hanyuma Samson yari umukuru w'inama nkuru ya paroisse ingoma kandi padiri mukuru ari Masinzo urumva rero Masinzo nawe twabanye muri ibyo bihe kuko twari abanyaparuwasi bi ibyinshi rero twarabifatanyaga yakundaga amagambo twavugaga natwe tugakunda inyigisho ze urebye twasaga n'abanywanye twarabanaga n'imiryango umuryango wanjye na Samson yarabanaga hanyuma padiri Modeste na padiri Masinzo nabo bakabana n'imiryango yacu ugasanga dusa nabubatse umuryango umwe hanyuma rero Padre Modeste amaze kwitaba Imana tugashinga Association Modeste Innocent Padre Masinzo yabaye w'inkwakuzi mu kumfasha kuyishinga ndetse igihe nafungwaga muri 2002 maze gufungurwa ntago nongeye gukurira Association Modeste Innocent uwayikuriye ni Padre Masinzo urumva rero ko mu mitekerereze mu mibonere y'amateka mu myumvire y'ivanjiri uburyo igomba gukota amateka yakura mu kinyoma n'ubwicanyi yajyana mu kuri n'ubuzima aho hantu turahumvikana cyane na n'ubwo usanga nk'imbuto mwabibye tugarutse mbere tukagenda tukagera no mu gihe cya genocide yenda ntabwo mwari mwakageze ku bantu benshi ari nk'ibintu bibereka yuko muri kiya gihe gikomeye Rwanda rwaciyemo iyo mbuto hari icyo yigeze yera umva icyo nakubwira nta nkete twakoze mbere ya genocide ariko nk'abo banyenganzo y'amahoro twareze twaje gukurikirana gato turi uko bitwaye mu gihe cya genocide abenshi bitwaye neza nubwo nanone harimo nk'ababiri cyangwa batatu bakoze amarorerwa ariko abenshi bahagaze neza mu gihe cya genocide ikindi kuba twari twarahuguye abayobozi bose ba Butare kugeza ku rwego rw'abakonseye ngira ngo ni kimwe mu byatumye butaritinda kwinjira muri ayo marorerwa kugeza ubwo bibaye ngombwa ko leta ya sindi kubwabo ariza kwikongereza Butare bakabanza no kwica prefe wayo kugira ngo bishoboke nubwo ngo igihe prefe Habyarimana yari akiriho kandi urumva ko ariwe watubonye akavuga ati ibintu muvuga birakomeye ni mubibwire n'abayobozi ndumva icyo ari kimwe kigaragaza ko izo nyisho zazifite akamaro ikindi ku giti cyanjye aho nagiye inyura muri icyo gihe cy'ubwicanyi kimwe mu byatumye ndokoka sinicwe nuko wumva ko abayobozi benshi twari twarabahuguye noneho twahura bakagira isoni bagiraga isoni mbibona kabwira nse sha inyigisho twabahaye ni ibi ngibi nangaha byaganishaga noneho bakambwira batereka bati rwose tubabarire
ibintu byarakomeye natwe ntabwo tuzaho tugeze ntituzi ibyo byo ariko kabona gize isoni mu maso yawe noneho bigatuma mbasha gutambuka nkanjye ginavuga ko izo nyigisho zatumye tumenyekana byatumye nka Modeste byashobora kumwicisha kuko nawe yarazwi cyane baranamuhize cyane ariko gyewe byarangijije byatumye ndenga za bariyeri nashoboraga kugwaho kuko nahasangaga abantu nigishije none bambona bakagira isoni kandi ari abayobozi bakagira isoni z'ibyo barimo bakora sinzi yenda nkubwo twakuvuze abantu bakavuga ati ariko nariko Rahuli yana abantu yahishe yabahishe yitwaje iki kukiwe abicaga abantu batamwishe cyangwa yenda hari n'ikindi yenda nubwo kidahuye nako nicyo twavuga gati aba bantu we yarafite n'ubushobozi buhe bwo kubatunga bakabaho ariko yenda tugarutse tutagiye cyo kubatunga tukongera tukagaruka kuri cyo ngicyo kuntu abantu bavuga bati kuki wahishe abo bantu we ntibagira ikintu bagutwara aho ngaho harimo impamvu nyinshi iyo maze kukubwira nimwe mu mpamvu nuko abo bayobozi bose twari twarabahuguye tubabwira inzira y'amahoro mbabwira umucuri kuri twahuraga nkababwira nti urabona wa mucuri navugaga nti muwugezemo ndani sawa sawa noneho bigatuma bagira ipfunwa icyo ni icyambere ikindi navuga ko cyankijije nuko ntabwo banari mfite urabizi ko mu byerekanye n'amaboko mahire iki yaranga cyambere no gushira ubwoba ubwoba ukabumarwa no kuzikura umwana w'Imana Imana ikaba ari yizi ubuzima bwawe n'urupfu rwawe no kuvuga ngo ushobora kugira ubwoba wende umuntu akuye icyuma ariko ntabwo uhora ufite ubwoba ngo nzapfa nzapfa urupfu uhora rwemeye imbere iyo warwemeye rero wiberaho mu mahoro icyo kintu cyarangije ko nahuraga nabo ntabwo bamfite kandi mfite na technique zo kwikuramo amarangamutima ari yo mpingagasani ituma ubasha kujera amarangamutima njyarupfu abantu bagushyiramo noneho ukabasha guhagarara neza naringiye kuvuga ngo guhagarara mu buntu bwawe kandi buryo uhagaze mu buntu nabandi urabahamagara bakagaruka mu buntu gahoro gahoro kuko umuntu yava akagira kireka hari wanyoye ikiyobyabwenge ariko umuntu wifite mu buntu burya ubu mufite n'ikitu n'ubuntu bwe umuntu yava akagira yifite mu buntu nubwo yaba ari umwicanyi ubwo buntu bwe bushobora kuba ikitso kuri wowe iyo uzi kubuhamagara uhamagara bukaza nge navuga ko uko kutagira ubwoba kuko nari niringiye Imana izo tekinike zo guhumeka zatumaga ntabibera nuko kuvuga nti muri buri muntu harimo mpafite ikitso hanyuma ukongeraho nuko kuntu twabaga twarabigishije twabura nk'abatera ipfunwe icyo kintu navuga ko cyamfashije kuba harabona ramura harabona rukora usibye kuba aranteye kenshi ikindi cyankejeje nuko abayobozi b'uyu mugi twari tuziranye bariya bakanya bashi bariya ba Silvani bariya ba Colonel Muvunyi twari tuziranye kuburyo iyo nk'iyi interamwe zageraga iwanje narazibazaga nese mufite urushya rwa Colonel Muvunyi cyangwa mu telefone mubaze noneho rero zikagira ubwo bazumva ko nziranye na Colonel Muvunyi yibura ayo mazina yabo narayavugaga bagasubira inyuma ikindi nari mfite mukuru wanje nawe wari yitwa Colonel Mungabo witwaga Nzungize rero turanasa mu maso kuburyo abasirikare banteraga narababwiraga nishani ahangaha ni kwa Colonel Nzungize mufite ikibari cya Colonel Muvunyi kugira ngo mwinjira bigatuma bagira ubwoba bagasubirayo urumva umuntu akoresha ibintu byinshi ikindi rero umupadiri wari ushinzwe Caritas yari yarahunze yitwaga Fidel Nyaminani mbarye nyisigarana urumva ko nari mfite ibiryo kugira ngo mfite ibiryo ushobora kwikura ahantu henshi ushobora kwikirisha umuceri hari henshi na hane bazaga ku wenda njyanye nk'umuceri sovu cyangwa ahandi bambwire bati ugiye kugaburira inkotanyi nkavuga ngiye kugurura abantu bashonje niba namwe mushonje nimufata ibiryo bakafata umuceri bakansiga kandi bari batyaje agapanga urumva ibyo byose byagiye bishyira hamwe ariko burya rata umuntu akizwa n'Imana tugarutse rero tukagaruka kuri izo nyigisho zikubiye mu cyo mwari mwarisinzira amahoro urumva mwari mwarateye intambwe ikomeye kandi buri gihe tugomba guhora twugarira ngo ibyabaye bitagaruka tutasubira handi cyangwa se tutagira n'ibindi bitwinjirana bibi ese uyu munsi ho inyigisho zanyu zigera he urabona rero nyine nakubwiye ko nyuma ya service d'animation théologique Padre Modeste amaze gupfa mu 1999 twatangiye ishyira hamwe rya twitiriye Modeste na Innocent ari ya association Modeste Innocent kuva mu 2002 dutangira noneho tutari mu mutaka w'idini navuga ngo tutari mu idini dutangira turi ONG local turi umuryango utegamiye leta ariko wikorera icyo gihe twagombaga gushaka indi mvugo itazamo cyane imvugo y'idini ariko imvugo izamo icyo twita la spiritualité no kuvuga ubuzima bwa roho ntabwo bufatira ku idini kuko umuntu afite
umubiri akagira umutima akagira ubwenge akagira roho nokuvuga ibyo byose bigomba kubaho kandi umuhanga yitoza kumenya amategeko abigenga agenga umubiri agenga umutima agenga ubwenge agenga roho nibyo twafatiyeho rero tukanerekana ukuntu umubiri muzima wuba ku bukungu buzima umutima muzima kuba ku buyobozi buzima ubwenge buzima bukuba ku muco muzima na roho nzima kuba ku imibanire mizima y'abatuye igihugu ariko nanone bwa bukungu buzima bukuba ku imibiri mizima n'imagirirane naho ngaho rero tutsimbarara nyavuga ngo nicyo twita ubuntu kuryo hano gutanga noneho tukigisha abantu kwigiramo amaboko mahira tuma baryoha bagatanga bakigiramo ihumure bakigiramo agasani bakigiramo urugwiro ibyo ngibyo rero nibyo twigisha kuvuga muri bibiri nubwo muri 2022 twaje kugira ingorane abantu bamwe bakabyumva nabi bigatuma dufungwa n'ishyirahamwe rigafungwa ariko ntabwo byo batinze kubona ko mu byukuri ari ukubyumva nabi iteka rero burya harimo n'abandi babyumva neza bakabihagararaho ukaba washingiraho nk'ubwo umuvunyi niwe watumye bongera kuturekura hashize imyaka 2 n'amezi 2 tubyina n'ubuyobozi niko mvuga badufunze mu kwa kabiri 2022 badufungura mu kwa kane 2024 kwibaruwa y'umuvunyi kuvuga uru dutangira noneho gukora rwose dushimitse mu byerekeranye n'ubumwe n'ubwiyunge no mu byerekeranye n'iterambere rirambye hano muri Huye dukora mu bumwe n'ubwiyunge hariya muri Nyaruguru tugakora mu iterambere rirambye dukoresha iki kwa kuryo hano gutanga n'aya maboko mahire ubu rero biragaragara ko ijambo dutsimbarayeho ni ukuvuga ngo ubuzima bugira intambwe ebyiri n'urugendo rugendwa n'amaguru abiri akaguru ka mbere ni ubuntu aka kabiri ni ibintu tuvuga tuti wishaya mu bintu ubaka n'ubuntu bwawe ntabwo bihagije kubaka amazu n'amateme n'imihanda utubatse imitima y'abantu none tugakomera ku mitima y'abantu kandi urabona ko gikenewe mbere twasaga n'abacurangira abahetsi ariko ubu ngubu bitangiye kumvikana ko ari ngombwa abantu batangiye kubona ko kubaka imitima ari ikintu cya ngombwa tukavuga rero tuti kura amajyaruguru amajyejuru ukure mu mpagarike ariko unakure mu butambike ukure mu bintu noneho rero ubanze amagara ukurikizaho amagana ubanze ubuntu ukurikizaho ibintu ubanze ubuzima ukurikizaho imibereho iyo mvugo ndabona itangiye gucengera haba mu baturage cyangwa mu bayobozi rungano rungano dufite kandi n'ubuhamya bwa Munyanyiko Dieudonné umuhuzabikorwa wungirije wa AMI modeste nyishije navuga ko byinshi mu byo mfite ngenderaho nemera nabikwiye kuri Padre Modeste Mungwarabiye ndibuka inyigisho nyinshi yatwigishije navuga ko kumvira umuntu ku murongo avugiraho kugira ngo ushobore kubana nawe mu mahoro ibyo yitaga isobekerane z'urugomo mu mateka y'u Rwanda Padre Masinzo nawe aratubwira kuri abagabo Modeste na Innocent ikintu cyatangaje kandi byagaragara no mu nyandiko yagiye yandika akiri umwana muto w'33 yari afite imyaka 12 atangiye seminari nto iri iwacu avuka iwacu ahitwa Bunyambiriri n'akarere ka Nyamagabe yaratemaguwe bamuta aho ngaho bagira ngo yapfuye imvura iguye iramuzanzamura noneho uwamugiye kumuhisha nyuma yari umuturanyi we w'umuhutu Modeste icyo kintu kimugumamo akavuga ati kuva nyiri umwana sinigeze nciru rubanza abantu muri rusange muvuge ngo ibyo bitara globalization muvuge ngo bahutu nabicanye kubera ko ari bo banje tuko nabandukuye nibo n'ugasanga rafite ikintu yigisha buri gihe kandi yanabivugaga na mbere ya genocide na mbere y'intambara Samson yari muramu wanjye ubu bashakanye mushiki wanjye yitabye Imana afite imyaka 39 94 mu gihe cya Jenoside icyumwibukaho cyane cyane ni uko yari umuntu wacukumbuye cyane iby'iyobokamana imyigishirize y'iyobokamana akagira n'amahirwe yo kumenya umuco nyarwanda akabihuza yabiganirira abantu bakaryoherwa hari ibintu yakundaga kuvuga ati icyo abantu bapfa mu Rwanda rw'iki gihe yavugaga urw'icyo gihe mu myaka ntangiriro za 90 ati umwe areba inda ye undi akareba iye tugasanga barasikuranye uko nta ureba undi ntushobora kwiyambura ubumuntu
ubuntu n'ubushobozi bwo kuryoha no gutanga iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima naho ubishye atanga urupfu ni gute umuntu ashobora kuryoha ubuntu ni ikiganiro mugizweho na Association Modeste et Innocent ami ku cyumweru isamo yazuzuye ubuntu Burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo